numva ikinya kiramfasha uyu musaya. Ndi kuvuga numva amarira amanutse mu jisho. Ndametriza ndigisha ndavuga. Singe wabonye ndangije. Shyira mikoro mpamagara umushumba witwa Erika ngwino usenge. Basoza iterano tugiye kumeza kurya. Ntamiye ifiriti umunwa wanga kuyifatira atakara. Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire. Iyo bikomeye. Iki cyumba cyo gushima Imana abantu benshi baragifunze kiriho ingufuri y'ibiro bitanu. Niki kibabuza gushima Imana? Wenda buri toro rifite uburyo ryubatse, ariko nkatwe iwacu tugira umwanya mu materaniro wo gushima Imana ku buryo bandika udupapuro abantu bagashima. Ariko aho maze iminsi interaniro iwacu iteraniro rirangiza nta gapapuro kabonetse ko umuntu ushima Imana ngo abantu bose ngo bango basigaye bashimira ngo mu mitima. Niki kibabuza? Madamu uyu wanjye yarambwiye muri guma mu rugo ya mbere imwe twatinzemo, arambwiye ati ariko sheri kuri umuvuga butumwa buriya nyuma ya corona muzigisha inyigisho zimeze zite? Niba hari ahantu hari ivuga butumwa riryoshye ni nyuma ya corona. Ntikubera ko amasaha menshi azaba ari yo gushima Imana. Ntibese bazashima Imana iki? Ntibazashima Imana ko twagumye mu nzu. Mbona aratekereje ishimwe ryo kuguma mu nzu? Yego, Imana yari ifite ububasha bwo guteza ikibazo mu nzu ikavuga ngo mugume hehe ko mubyumvisha mutinze. Aho kugira ngo ikibazo kibe hanze kikaba hehe, gahundi kabaguma hehe. Ese ejo bundi ntago mwabibonye igisenye nigoma, haje umutingito hagiye kirashira. Babwira abaturage bose bati kugira ngo inzu zitabagwaho mwese musoke mumaze umujye hehe. None se ari uwaraye mu nzu n'uwaraye hanze uwashima Imana ninde? Ese kuki n'uwaraye ndikumva ngo nuwaraye hanze? Sinzi umuntu uvuze ngo washe akomeye ndatangaye mwakagira Imana. Ariko mwakagira Imana murarara mu nzu ntimushime Imana? Fashina ngaya ngendirime utuye neza yo wangiriye mutima wa mutima wa yewu tuyishimwe oh fashinanga fashina gaya ngendirimbe oh utuineza yo wangiriye mutima wa mutima wa hanje shimwe ni rya shimwe ni rya shimwe ni rya shimwe ni rya haleluya mutima wanjye wuzuye ishimwe. Mwaririmbye ngo iki cyagihera mwamahanga yose namwe mwamoko yose namwe bitu nimufashe dushime uwiteka tumuvugirize tumuvugirize tumutambire kuko ibyo yako se nta n'undi wabishobora. Haleluya ibyo yakoze muri korona yarabikoze. We mwarariye muri korona? Muri korona yakoze ibintu mwakagira Imana mwe. Yo. Munayishimire ko yaduhaye n'udupfukamunwa. Ibisa ni ndari kubishobora. Abantu b'Imana, kuki tudashima Imana? Niki kibabuza gushima? Abantu bakoze ubukwe muri korona, ubu wabona hari umuntu uri hano utari yashima Imana yarakoze ubukwe muri korona.
muri corona twabonye ibintu twumvisha ibindi undebe ngira kasoze shaka ko dusenga imana shaka ko dusenga imana kubera ukuntu nimba kumbuye numva nakomeza kuvuga ariko reka dusenga imana nzagaruka nyigisho ndayiciyemo mushumba Christophe muzongera mushakira igihe nibikunda ntagaruka ugisabiriza nibikunda muzashakira umwanya narimo ndababwira ngo gushima imana ni icyumba umuntu agira afungura ubuzima ubwo ari bwo bwose akumva yashimira imana ku byo yakoze murankurike murankurike hano hari abantu babyaye muri corona hari abantu babyaye hano muri corona abana babaho sano hari abantu bakodesha bapangisha bafite bamumaza atarayaho bakodesha no muri corona bakomeje kwishyura amazu birakunda mubona amafaranga mwishyura amazu muri corona niki gituma mudashima imana imana yadukoreye ibintu hari ibintu tugomba kunyuranya tukabihindura tukabihereza umurongo nyawo kubera iki dushaka gushima imana haremetse impamvu zo sandavuga ngo iki mushaka kujya muza gushima imana hano kubera ko moto zibahushije kubugeze hano ariko naratangaye ugatega umumotari utazi kajya rwara igicuri ukurira moto y'umumotari utazi ukajya no kuri chata guhetse akakugeza hano ntuna iriya moto yahitanye benshi iriya modoka kwiki nagize paralyse 2018 2018 narabivuze nagize paralyse ndi kwigisha ndi imbere y'abantu ibihumbi byinshi korari 15 nari burasirazuba sinjya nkibagira umpora ngashima imana numva ikinyakira mfasha uyu musaya ndi kuvuga numva amarira amanutse mu jisho ndametriza ndigisha ndavuga sinjye wabonye ndangije shyira mikoro mpamagara umushumba witwa Eric ngo inusenge basoza iterano tugiye kumeza kurya ntamiye ifiriti umunwa wanga kuyifatira atakara ndavuga ni ibiki bimbayeho mushumba ati kutarya Boniface niyo umuntu amaze kuvuga bananiwe ntashobora kurya ariko umusaya numva wabaye hatari ntimuntegere ntahe ngeze mu rugo mbwira madamu ndumva uyu musaya harimo ikinyasi ndi kwiyumva sinzi ikibazo mfite ati none ubwo waryamwe umeze utyo ati reba muganga hirya hari atwaye turanye na kadispansere njya kwa muganga muganga arambwira tushobora kubagiza imitsi ikananirwa fata umuti ugenda utonyangiriza mu jisho amarira araza guhagarara fata umuti ndagenda ntonyangiriza mu jisho ndaryama madamu yari adasinziriye kuko nawe umubwiye icyo kibazo mu gitondo acanye itara asanga umunwa waje hano n'abahengamye umunwa uri hano arambwira ati sheri ni wowe tabwira nti ni njyewe ati umva ari kunkoraho ati nwese koko mu by'ukuri ni wowe hageze ngo yararanye n'undi nti ni njyewe ati sheri ati wahengamye arambwira ati reka nkuzanire miriwari wirebe aragenda azana miriwari indorerwamo arampa ngize ntya ndebye mbona umuntu uri hano navuga nkabona uri kuzugera ndavuga nti mana we ni ibiki koko arambwira ati njya kumuhima mpasanga umudamu uririmba muri korari imwe andebye arambwira ati Boniface wabaye ute ntibyaramfashe ati warwaye paralyse we ati ndababaye ati wagize paralyse faciale ati ko bidakira ko watinze tujya kwa dogiteri anyereka dogiteri andebye arambwira ati umaze amasaha angahe ntibyamfashije mu masaha 8 atari ko murakabya ukagira ikibazo nk'icyo ukamara amasaha arenza biruta aragera kwa muganga aturagendanira ko ntago uzakira atireka nkohereze CHK transfer CHK gese CHK dogiteri rande barambwira ati wafashwe ryari ntejo saa 8 atari ko kukimurangara iyi ndwara nta muntu ifata ngo arenze amasaha 3 atari yagera kwa muganga ejo saa 8 ungezeho saa 3 zundi munsi atireka nkubwire wari hemukiye imiti twari kuguha niyo turaguhereza ariko nta byiringiro by'uko yagukiza dufite anyandikira imiti 560 itari kuri mitiweli nyasaba abantu barayateranya barayangura ibinini ndagenda mbinywa n'umuti wo gushyira mu maso ibyumweru nka bibiri yari amwe mu byumweru bitatu nzasubireyo subiyeyo arandeba arambwira ngo mpagarare duhuza amaso uko yakurebye atya ahita areba uko ahita amenya uko umeze arambwira ati ya ndabona harimo impinduka atusigaje ibintu bikeya by'imyitozo ngiye kukwandikira mwumva imyitozo yanyandikiye yandikiye kujya nirirwa mpuriza ibipurizo yampaye igikarito cy'ibipurizo ngo njye nirirwa mpuriza yo ndapuriza ibipurizo ikarito ndayimara
kugira ngo nzapurize igipurizo mbone umwuka cyuzuye byonyine. Byabaga ari igitangaza. Ibipurizo birangiye banyandikira kujya njundika amazi, nkashyira amazi mu kanwa nkajundika. Narajundika bigahita biturika amazi akavamo. Kambwira ati ujye umetriza umara umunota wose ujunditse amazi bikanga. Amazi avaho banyandikira ikarito ya shikelete. Yanirwa mpekenya kugira ngo imitsi rirwa nkanjashike ikarito. Kambwira ati uzayimare. Ikarito irangiye subira. Yeze arambwira ati mbo ati sava ati ndabona biri kuza. Imana ishimwe ati nsiga utusigaje kandi kamwe anyandikira igipande cyo kujya nza muri kine kabiri mu cyumweru kuwa mbere no kuwa kane nkaza muri kine. Muri kine iyo nazagamo rero ninjiraga muri kine bakanshyira mu kumba bakazana imashini ebyiri zimeze nka telefone. Imwe bakayitambika ku itama, indi bakayitambika mu musaya, bakacomeka mu mashini bagashyira ku muriro bakatsa. Mashini gahinda mu musaya hakazamo sirikwi. Ya mashini kagigenda ikurura imitsi kurura imitsi namazemo ibyumweru bibiri. No hari igihe navaga muri kine nasoka mvuyemo ngasanga hari akagare bazanye k'umuntu ngo nijoro ngo yararyamye ngo agiye kumva yumva bayarya bakamuzana ameze gutya tore none urabyuka ariko mwabantu muyakome nibaraye Imana. Bisanzwe kuryama kubyuka kurya gukaraba kwiyambika ntabwo ari bisanzwe. Mwari mukwiye kujya mushima Imana. Turabura ibiganza duha Imana icyubahiro. Haleluya! Uhaguruka dusenge. Tugiye kubwira Imana ngo mitima yacu yuzuye ishimwe. Fite impamvu zo kuriri numva nuzu amashyi mukuru w'iteka yako yatembesheje amazi mu miti iguyu kuru mutima wa urabyemeza wera nukuru mutima wa nukuru mutima wa urabyemeza nukuri nukuru muti ura we era ni haleluya. Abantu bumva imitima yabo ibemeza ko bafite ishimwe barambura ibiganza ukaba wumva umutima wawe hari ishimwe kavuga uti umutima wanjye urabyemeza tumva afite ishimwe. Turabura ibiganza cyane. Haleluya! Tugiye gusenga. Fungura ibi byumba twavuze amateka tuvuga ibikomere tuvuga inzozi tuvuga kuramya tuvuga gushima futa tuzavuga kwihangana tuvuge kubabarira. Bwira umutima wawe ngo umutima wanjye hari ibyo wakoze. Mana y'imbaraga ubahe warakoze imitima yacu irabihamya waduhinduriye amateka watuvuye ibikomere waratwomoye. Abarozi bari baradukomerekeje abagizi bana bari baradukomerekeje indwara zari zaradukomerekeje urushako rwari rwaradukomerekeje urubyaro rwari rwaradukomerekeje ubushomeri bwari bwaradukomerekeje ariko ijambo ryatubwiye ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka mwa bindi mu byose mushime izina rye ryera
Dawidi aravuga ngo twigishe kubara iminsi yo kubaho kwacu, uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Ababera, turimo turasoza umwaka, imitima yacu turashaka kuyitunganya tugere muri 2022. Imitima yacu taducira urubanza, imitima yacu itunganye rwose. Tugukomeye amashyi, tukuvugirije impundu, izina ryawe ryubahwe, uganze none iteka ryose, mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Twongere Imana amashyi menshi. Reka umukozi w'Imana nawe tumukomere amashyi ku bw'ijambo ry'Imana. Nibwo buzima bisama aradashira. Data turakuzamuye, dukeneye imbaraga z'umubyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire.